ibihe byiza wowe aho uri hose hatandukanye. Ndakwifuriza gukomeza kugira umugisha mu byo urimo byose. Kora subscribe ubu duhaye inkunga ikomeye kandi nawe ujye ubona ibi biganiro byoroshye. Twagarutse rero ku mukunzi wacu wadusabye izina Mireille. Mireille ni izina rihabwa umwana w'umukobwa, rikomoka mu rurimi rw'Igiheburayi, rikaba risobanura Imana yaravuze, gushima, umurezi, urera, ikintu cyiza cyane. Iri zina rifite ibisobanuro bitandukanye bitewe n'igihugu icyo ari cyo. Mireille arangwa no kugira ibintu bibiri bimurwaniramo. Kimwe ni uko aba yumva ateye nk'abagabo, akumva ari umuyobozi, akumva yakemura ibintu byose n'abagombye kubibwira, aba yiyumva nk'umugabo mu bijyanye n'inshingano. Ku rundi ruhande, Mireille aba yumva ari umugore, aba ari umuntu ugira isoni, ugaragaza amarangamutima kandi wumva yakwishingikiriza ku bandi ngo abashe kugira icyo ageraho. Mireille akiri umukobwa aba yigenga, ni umuntu w'icyerekezo akakigeraho, kandi iyo yemeje kujya mu bintu runaka abishishikariza n'abandi, agira ibikorwa byitangira abandi, kuko ari umuntu w'umunyampuhwe nyinshi cyane kubera ukuntu azi kureshya abantu. Usanga agira inshuti nyinshi ndetse n'abamubonye bwa mbere usanga baramugisha inama. Ni umuntu ukunda kwiga akaniyigisha, buri gihe aba arimo kwiyungura ibintu bishya. Mireille ni umukobwa utangaje, ntiwapfa kumenya ikimubabaje n'ikimushimishije. Akunda ubukire, aba yumva yaba umugabo, akunda kwigenga kandi ashyira inyungu z'imbere ya byose, aba yumva yaba uwa mbere muri byose kandi agakunda kwishingikiriza ku bantu akeka ko bagira icyo bamumarira. Gufata imyanzuro biramugora, ariko agira amarangamutima menshi, cyane cyane iyo abonye hari umuntu ufite ikibazo. Agira agahinda kenshi iyo abonye hari ibimubayeho bikomeye, ariko akagerageza kubirenzaho agaseka. Iyo akiri umwana akunda gucika intege no kumva ko abantu bamusuzugura, aba ari umunyamahane, ariko agakunda abavandimwe be cyane. Iyo ubuzima bwe bujemo kirogoya, ashobora gucika intege cyane ndetse akarekeraho gukurikira inzozi ze uko abakeka ko byarangiye. Akunda kuba umuyobozi, akumva abantu bamurebera, kandi akunda cyane ibikorwa by'urukundo bijyanye no gufasha. Aharanira kuba inshuti idahemo kandi agira ibanga cyane ku byerekeye amarangamutima ye. Birakomeye cyane kubona ikimuri ku mutima, kuba umubyeyi biramugora, kuko kuri we kwibwizaho ubumenyi n'inshuti aba yumva bihagije. Ni umunyamatsiko cyane kandi akunda kwiyungura ubumenyi, cyane cyane iyo ari we wiyigisha. Mu rukundo agira amategeko menshi kandi aba ashaka ko ibitekerezo bye ari byo bigenderwaho. Imirimo aba yifuza gukora ni ibijyanye no kuyobora cyangwa ibindi bijyanye no gukoresha ubwenge, nko kwigisha, ububanyi n'amahanga n'amategeko. Ba Mireille bakunze kurangwa no kumenya gufata umwanya bagatekereza ku byo babona, babasha kumenya aho ukuri guherereye biboroheye. Bindahemo, bamenyera vuba kandi bazi kubana n'abandi mu buzima bwabo babayemo. Nishimiye ko dukomeje kubana, nizere yuko ujya handika ibitekerezo ukandika b'amazina wifuza ko tugusobanurira, yaba wowe ubwawe ndetse n'uwo muri mu rukundo. Reka tuzasubira ubutaha rero, mukomeze kugira ibihe byiza. Nitwa Nshuti Jacques, nyitensashe cyangwa Papa Buzima, ntacyo bintwaye, ndabakunda cyane.